rugo ukuntu aba ameze nk'ubu nsanzwe. Yes. Twongeye kubasuhuza mwe bakunzi ba Souvenir TV Show. Uyu munsi twasuye umuhungu wacu Souvenir, yari yazindukiye mu masuku, ariko ikintu gitangaje, ndinje nsanga ari kumesa ahagaze, ari kumesesha amaguru n'amaboko, amaguru n'amaboko. Babyita kwenga. Ibi bintu mbizi kera mu cyaro, benga kwa kundi bakora umutobe. Ese bed cover? Souvenir? Yo. Icyo kintu uri kumesa ni iki? Ni bed cover. Bed cover? None se ni gutyo bamesa bed cover? Ese wayifura gute? Nta kundi wayifura, man, isaba nyine ngo uyishyire mu ikibasi kinini, ubundi ukagikandagira, ukakinyuka. Ubwo se iracya? Cyane. Maze yabaye amata, yabaye amata. Urabona ibintu ni ukubera ko n'ubundi ntabwo iba isa nabi cyane, sinjya ndindira ko isa nabi. Rero niyo mpamvu ntabwo ingora cyane, kuko njye kuva ubutaha birangora. Abakunzi ba Souvenir TV Show, mwihangane. Ndi kunyuka umuziki. Amashusho ntabwo ameze neza, turi gufata Souvenir. Biba bimeze nka siporo ubundi. Bino birananiza. Uri muri siporo? Ndi muri siporo, noneho nkakora siporo, nkora n'amasuku, urumva nkora imirimo ibiri icyarimwe. Rero kera najyaga mbona abantu benga ibitoki, kumva ibitoki bakandagira, bengesha ibirenge. Hari abantu benshi ba kera babizi, abantu twavukiye rimwe kera barabizi, abo twakuranye. Oya, ibitambaro kubihagarika ni ibintu Ibintu- ahantu hamwe. Ibintu biratangaje. Ndeba ugenda ugenda, bakamenya uhagaze ahantu hamwe, bakamufata ukanganiza uko ubishaka. Oya, njyewe byanangaje nuko nari kugufata neza Neze. ngo nereke abakunzi ibintu noneho waramukiyemo. Ni ngombwa ngo babone amashusho meza, baba babona ko akazi kuba kishe umuntu. Ibintu biratangaje. Babona ko akazi, none se? Ese ubu niyo ushaka amafaranga bakakigufurira? Nanjye ndiyo amafaranga se nabuze nayo ndi niririrwa nguramo imvange, ngo ndabona nanga ngo bamfurire imyenda. Nubonye imyenda iri hanze maze gufura se? Bazindukiye mu masuku, ahubwo byanangaje. Isuku. Abantu bakuzi bajyaga bambwira ngo uri umunebwe bya hatari. Uwo munebwe si umunebwe. Ariko ikintu gitumye ngo umfata iyi nkuru kuyonyereka abakunzi ba Souvenir TV Show. Nari nguye. Oya, abanebwe ni abakire, man, baba bavuga ati turagaramye, abantu baraza babikora. Nese ngenda ninde se ubikora? Nawe ubwawe byagutangaje. Byanangaje. Ariko man, menye gikeye. Aya nta mikerere, nta mikerere. Kizamure turebe. Oya, oya. Naza ni ngombwa ngo abantu bamenye ikintu byoroshye uko gisa. Oya, no se ubundi urabona ko n'ubu ntabwo byagaragaramo cyane. Ubundi koga ibirenge, nkafura, nkakora siporo icyarimwe. Reka. Ibirenge byanjye byabaye amazi, byakeye koko. Ariko ufite nibasi bishoboye. Basiba cyumba niyatabaje inshuti n'abavandimwe bakanda bakaniza, ubundi bikagenda neza. Bikagenda. Ubwo wahereye nka sangahe? Nahereye mu gitondo, mu kanya nka saa 2:30 mbyutse. Sibonye ko no hanze se ari indi myenda. Saa 2? N'igice. Ugeze saa 7, nako saa 8. Saa 8. Ubuse wigeze ufata ibyo kurya? Afasha wowe, ibyo ni ibiki? Umuntu ari mu kazi, wowe uramuzana hirya, twahita utuma ngira ubute. Ariko n'ubundi Ubundi nongeye kugikamura. N'ubundi urabisoje, akazi gasigaye ni ugukoropa amazi wamennyemo hano muri iyi nzu. Biba birenze sha, mwana we. Ujye ubaza abo ababyeyi bawe, bazakubwira ukuntu twakuze bitugora, ariko ya najyewe nta nabugeni. Ujye ubaza abakuru bawe niba bageze. Biraremereye, wagira ngo ni urukwavu rwakuze, urukwavu, inka. Uretse ubwo uragikamura ugishobore? Ese ni ngombwa ngo ngishobore? Uraza umfashe ahubwo. Njye siko ndi gukamera, nshaka kwereka Ah, ese ni abakunzi ngombwa? ba Souvenir TV Show uburyo ufura. Ese ariko nta kindi umfasha? Nta kindi. Abanyamakuru b'ubu nabo ntabwo muri ab'umwuga. Byanangaje, ariko nyine n'umunyamakuru w'umwuga. Impamvu nuko nashaka kwereka abakunzi ba Souvenir TV Show. Uri kwimenyereza. Ndi kwimenyereza umwuga. Umwuga w'itangazamakuru. Ndi kwimenyereza umwuga Kandi we. urangije kaminuza, nyamara abagenda amenyera. Mba ndi kugenda menyera, nawe nzabimenya. Gusa bino bintu impamvu. Ntabwo nari mbifite muri gahunda yo kubifata, ariko nabibonye numva nyine birashimishije, ndavuga ati kanze mbibereke. Souvenir ari gukura, Souvenir bamumenyereye ari kwirirwa aguruka n'abakobwa n'abakecuru n'abandi bose. Abakecuru nyine. Ariko ntabwo bamumenyereye mu rugo, mu buzima busanzwe. Reba Souvenir noneho mu buzima busanzwe. Mu rugo niyambariye. Turaza kureba ama comment. Comment babatiye kumbe. Kumbe ni gutya kiba kimeze. Ati ni ukuba wimereye. Ntabwo hari abantu bakuzi ku ma social media cyangwa ku mbuga nkoranyambaga, bataba bazi ko nyine uba hari ubundi buzima ubamo busanzwe. Sanzwe se? Kumesa, guteka, guteka, gukora amasuku asanzwe. Nzagutumira ngiye guteka noneho urebe saa sita neza. Aya, Souvenir nawe ntabwo uzi guteka. Ntabyo nzi, ariko mbisokoza uko byogoshe. Ntabwo uzi guteka kabisa. Hano hantu harimo n'umwanda mwinshi. Ubwo wari umaze igihe kingana iki utakimesa? Cyumweru. Ase wajya wirera mu mashuka? Inaha haba imbeho nyinshi, hameze nk'i Burayi. Njyewe ndakonja cyane aho. Ubwo se ugiye i Burayi noneho? Burayi ubwo nyine najya ndara ahantu bancometse mu byuma. Barabibumva abantu bafite gahunda wari ufite gahunda yo kuzajya gusura hari ahantu. Ariko i Burayi ntabwo hakonje cyane, ahubwo muri Amerika. Muri Amerika ni ikonje. Aya, ni Burayi harakonje, hariya za Norvege nahe hose. Niyo mbi. Narahabonye. Urubura ruragwa rwose, wa mugani wa ka kajwi kajya bavuga ngo ni kawunga, no hejuru y'inzu bigafatana. Ewe, nawe Burayi ho ntaribi. Ubwo urasoje? Ariko ngiye gusukamo andi mazi iyo ayiwe ndapeza. Ndapeza, biba bigoye, ariko umuntu aba agomba kubikora. Uba ugomba kubikora kuko nta wundi muntu Ndi wabigukorera. kuhagera wagira ngo maze kugira Kugira gute? Wagira ngo maze gukora indi mirimo y'abantu bakora. Souvenir nawe nta kigenda pe. Iyo maze gukora ibyo abantu bakuru barazi. Ni mpaka ubwo, ni mpaka usukemo injerekani y'amazi. Oya, kubera iyo ahari uyasukamo, ariko iyo adahari ugenda uyatwara gake gake. Gake gake. Ubu nsigaje ku kinyuka. Ubwo uretse wasutsemo akawomo, sukamo akawomo. Akoshaje kunyigisha uko muri byanjye. Oya nyine mba nanjye ndega, nanjye ndareba, nanjye ndi umuntu Kubera mukuru. nawe ndi Nkaba kuyirondereza. Uwo munsi sindeba se ufite omo? Umunsi w'ejo ntabwo nzakenera, nkeneye ejo bundi. Ariko uba ugomba kuyikoresha ibikenewe. Mwagiye mwihangana mukatubabarira. Wa agakawomo. Mwabuze bumwe bw'ijana 100. Bw'ijana Uwo umuntu 100. Azampa ikarito yayo. Wa rero wajya kubona ukabona Unseka. umukunzi wawe, ukajya kubona ukabona aravuze ati Bari abakera. ati shyiraho akanimero kawe nkugure akadobo kawe cyangwa agakarito kawe. Bari abakera, dore n'isabune nyishyiramo mfura zirimo ari nk'eshatu. Ubwo si ziba ziri gushira? None se ubundi wabigenza? Hari ukundi wafura se isabune n'ishira ikaguma ukwiye? Ntabwo bishoboka. Ariko siko kiri gutya, nanjye izo technique nanjye nzagiye kujya nzikoresha. Ndarenze, ndarenze, kuko tuba twaravunitse, ariko Aya nawe. Ukora ibintu bituvunye ariko bikagenda neza, ukabikora neza, tukabikora kinyamwuga, kinyamwuga sha. Tubikora kinyamwuga kugira ngo n'abandi bose ahubwo baduhe ibiraka, njye mbikora, njye nza n'abandi mumpe ibiraka, njye nza mbibyinagire, nubwo nahagiye wagira ngo maze amasaha 10, ariko ku mafaranga basha ntajya niharahara. Kujya wiharahara ukavuga ati ndabikora. Bikomeye cyane. Narahari tapi ngiye kuyihanagura isubira bushyashya. Reka. Isubira bushyashya. Ariya tapi irakwica, niriya mbona hariya. Ako kanya. Ayayaya, ni kuri iyi isa. Impamvu uko nari iminsi nahari. Wari umaze iminsi uri hehe se? Uri kurwana na ba bakecuru bawe? Bandi mu ashobora umuntu w'umusore aba afite ibintu byinshi aba arimo barebe ko hazashya umunsi. Njye mba ndeba ari ikibazo kwirirwa uri hariya ku mbuga nkoranyambaga uri gusererana bari abantu. Azi ko akenshi Ariko iyo utari kumwe nabo mba mbona uri mu buzima bundi butandukanye na buriya. Hey, noneho umuntu ushaka nabyina na rega. Ubundi najyaga nshyiramo umuziki nuko umuriro wagiye. Nkajya nshyiramo umuziki nkajya nigira ngo Ubwo ibasi ntiwayimena? Oya, birakomeye. Kandi wambwiye ko ariyo watiye ibaze. Ese wajya wananirwa wapi? Eh. Cyangwa ukahita ushyiramo na za jugumira, ukajugumira abantu. Ego. Najyaga mbikora abantu bakumva ndi muzima kugira ngo ndi kumwe n'abandi bantu. Nakwinjira bagasanga ngenda bati se. Ahubwo nanjye ninjiye nungira ngo uri kumwe n'umuntu. Bagahita bambwira ngo ibi bintu bimaze iminsi ingana, babaza ibihe se ubusazi bwawe. Umuntu yinjiye agira ngo wasaze. Nabo Ibi mbiheruka kera mu cyaro, ni gutya bajyaga benga umutobe. Abantu bazi umutobe w'ibitoki, ni gutya babigenzaga, yahagararagamo akawenga pe. Abo bareka bazasara umunsi umwe. Ayiwe, ndananiwe pe. Nawe va muri iyo kamera. Nze ngo ukamuze. Uze unkamuze, ubundi njye nunyuguze nanika. Dore ko najya no mu bindi. Abakunzi ba Souvenir rero, twari kugira ngo tubereke uburyo Souvenir ari kumesa, amesesha ibirenge. Reba. Kwerekana n'amazi asa nabi man. Oya, ariko ntabwo bigaragara. None se ubundi hari umuntu ufura ikintu gisa neza? Ni uko iyi mpamvu bagifuze ni uko kiba gisa nabi. Hari ibiba bisa nabi cyane, hari ibiba bisa nabi cyane birengeje ukwemera nyine. Isezera abantu, akabanza mbasuhuze. Banza usuhuze abakunzi bawe. Ndabemera. N'abatarakanda subscribe muyikande, comment, like ni ingenzi kabisa. Abanyeneye hariho nomero yanjye ku kiganiro, munyandikire tube tuganira mu buzima bwa buri munsi. Ubundi ndabakunda, akazi ko kaba ari akazi. Yes, natwe dukomeje kubashima abakunzi ba Souvenir TV Show. Nzajya nkomeza mbagezeho ubuzima bwa Souvenir butandukanye na bwa bundi mumuziho butangaje. Uyu munsi twe twamusanze ari gufura, ni ibi nifuzaga ko mubona bitandukanye nyine na bya bindi musanzwe mubona. Bye bye.